Akiri aho hari yaparitse. La segunda, Icya kabiri más de 10 gishobora gutuma umuntu umunsi we wari wamubereye mubi ariko ukaza kumubera mwiza, ni ukuba ari buze kujya kwiba amamiliyoni n'amamiliyoni y'amayero. Hey! Poco era el caso. Ariko iyo ni iyindi nkuru. Eslabón para un golpe mucho más grande. Gusa uyu ni umunsi udasanzwe muri gahunda dufite nini, kandi ntabwo ari umunsi uri buze kutworohera. Mal día. Hey! Reba filime. Esta es mi banda, Aba mubona ni gang yanjye, cyangwa se ni agatsiko kanjye. mi vida. Pero esta para mí es Aba nibo twigeze dukorana. porque es la de mi época dorada. Ariko iyi groupe turi gukora ntabwo ariyo groupe irenze andi magroupe nagiye nkorana nayo arenze. Uyu mugabo wiko yakoze muri groupe ya porofeseri ka ya gang yari yambaye cyane. De mi enfermedad y estaba encerrado como una rata en la fábrica. Uyu munsi ngiye kubabwira groupe nakoranaga nayo n'ibindi nakoraga mbere yuko menya iby'uburwayi bwanjye. Mwibuke tureba La Casa de Papel, uyu mugabo Barini yari arwaye uburwayi budakira, ariyo mpamvu aho yaje we n'agatsi. Keila, Uyu bamwita Keira. ingeniera electrónica, matrícula Uyu cum laude mukobwa yarangije muri kaminuza, de la ingeniería. ni inzobere muri electronic engineering. Solo hay una cosa más grande que su cerebro. Ariko hari ikindi kintu afite kidasanzwe. Afite ubwonko buhambaye pe, ni umuhanga, ariko agira isoni. Ni bwa bukobwa buba bugira isoni cyane. Especial para Uyu bamwita Roy. cerraduras y entrar en la cárcel. Uyu ni umuhanga cyane mu gufungura ingufuri z'ahantu hose. Que vio en mí al padre que nunca tuvo. Yagize ibibazo byo gukura nta papa afite, ku buryo ari ngiye muntu afata nka papa we. La calle. Nanjye namubonyemo nk'imbwa nyine nzajya njyana aho nshaka, nkayibwira icyo nshaka ikagikora. Fue un flechazo mutuo. Niko byagombaga kumera. Damián, Uyu bamwita Damian. empleado, Moonlighter. profesor universitario Uyu mugabo ku manywa aba ari porofeseri, ari kwigisha muri kaminuza, y mente criminal en su tiempo. ariko iyo bigeze nijoro aba ari umugizi wa nabi, Todos los ndetse niwe mastermind w'ibikorwa by'ubujura dukora. Ni umuhanga cyane. bastante Gusa kimwe n'abandi banyabwenge bose akunda kwibagirwa gake gake. Hombre para todo. Manejo Niwe mwita Bruce. charro. Ahora Nta kintu atakora, ibiremereye, ibimashini, ibyo ari byo byose arabikoresha. Ni umuhanga cyane. Hey! Reba filime. darías. Wongere utekereze neza nimba ushobora kumukeka ko ari ikigoryi, ngo uraba wibeshye. Bajana umugore we yamwanze. Abagabo nta mwanya bagira wo kuruhuka, byarababaje. Umugore we aramwanze, aramutaye urukundo rwe, ariko umugabo ayisaza mu kazi direct ako kanya. We barakwanga ngo ukagenda ukicara ukanywa amayoga ukarira, waragoswe. Ariko turaho binjiye, ni abajura.